sobanukirwa n'amateka yacu, kuko utazi yava ntamenye yajya. Bakunzi b'urubuga rw'amateka yacu TV, mwiriwe neza. Muri kumwe na Amani Atar. Sobanukirwa n'amateka ya Nyabyinshi bise Nyabingi, kuko utazi yava ntamenya iyajya. Nubwo amateka y'u Rwanda yakomeje kugorekwa n'abazungu, hari amateka ari mu mitima y'Abanyarwanda adashobora kwibagirana. Muri ayo mateka harimo na Nyabyinshi. Abanditsi b'abazungu bamwise amazina atandukanye bashaka kumwangisha Abanyarwanda. Uyu Nyabyinshi bise Nyabingi akaba ari umukobwa wa Ruganzu wa kabiri Ndori. Hari umuntu twaganiriye mubwira ko inkuru yanjye itaha izavuga kuri Nyabyinshi bise Nyabingi. Muzi uko yambwiye? Yarambwiye ati, ugiye kwandika kuri iyo shitani? Ibi bigasa nk'ibya Scholastique Mukasonga, umunyarwanda uba mu Bufaransa watembereye mu birwa bya Karayibe, nuko bamubajije niba azi Nyabingi akagira ati, toka shitani kwa jina la Yesu. Nuko abo banyakarayibe bamubwira ko Nyabingi yabayeho kandi ko yari umukobwa w'isugi w'umunyarwandakazi. Ibaze kugira ngo amateka yacu tuyarushwe n'Abanyakarayibe, kuko uko abazungu bifuzaga ko tumenya Nyabyinshi bamugize igishitani mu rwego rwo kumwangisha Abanyarwanda. Ariko ukuri ni uko Nyabyinshi ari umukobwa wa Ruganzu wa kabiri Ndori. Igihe Ruganzu wa kabiri Ndori yarabundiye ikaragwe muri Tanzania y'uyu munsi, yateye inda umuja wa Nyirasenge Nyabunyana. Ubwo Nyabunyana amaze kubona ko umuja we atwite, yamubajije uwamuteye iyo nda. Umuja wa Nyabunyana amubwiza ukuri, amubwira ko inda ari ya Ndori. Ubwiru cyaraziraga ko umwana w'umwami ubunze abyarira hanze y'igihugu. Ubwo Nyabunyana cyamubereye ikibazo. Mwibuke ko n'umugabo we Karemera yangaga Ndori urunuka. Nuko Nyabunyana ahamagara Ndori amubaza ukuntu yateye inda umuja we. Ndori arabyemera ariko asaba Nyirasenge imbabazi. Nyirasenge amubwira ko bareka uwo muja we akabyara, yamara kubyara bakamwirukana, ariko bakamwirukana neza, bamuhaye n'ibizamutunga n'umwana we. Ubwo umuja wa Nyabunyana yaje kubyara, abyara umwana w'umukobwa, maze Nyabunyana abwira umuja we ko atazigera na rimwe avuga ko uwo mwana ari uwa Ndori. Amutegeka ko azajya avuga ko umukobwa we ari uwa Byinshi. Ku batazi Byinshi, Byinshi yari umwana wa Bamara akaba mwene se wa Ndahiro. Hari abanditsi bavuga ko izina Nyabyinshi risobanura umuntu ufite ubutunzi bwinshi, ariko mu by'ukuri iri zina yaryiswe mu rwego rwo guhisha inkomoko ye nyayo. Ubwo Nyabunyana amaze kubyumvikanaho n'umuja we, uwo mwana bamwita Nyabyinshi kugira ngo abantu bose batazamenya ko ari uwa Ndori, ko ahubwo ari uwa Byinshi. Nyabunyana anabwira umuja we ko azamwohereza ahantu yizewe atazagira ikibazo, anamwemerera ko azamuha abagaragu bo kumwerekeza n'amashyo y'inka azamutunga n'umukobwa we. Amubwira ko abo bantu amwohereje ari muri Ndorwa, ko ahafite inshuti nyinshi, ko nta kibazo azagirirayo. Ubwo bwarakeye Nyabunyana aha umuja we abagaragu n'amashyo y'inka ngo bamuherekeze bamugeze Indorwa. Ngo uwo muja wa Nyabunyana bamugejeje Ndorwa, atura ahantu hitwa Nyakishenyi muri Uganda. Na n'uyu munsi Inyakishenyi haracyasurwa n'Abanyayuganda bakizera amadini gakondo. Ngaho aho Nyabyinshi yakuriye, akaba yarakoze amateka yatumye yubahwa atari mu Rwanda gusa, ahubwo no mu bihugu byinshi byo muri Afurika baramwubahaga cyane. Azwi ku mazina atandukanye, nko muri Sudani bamwita Nyabongi, hari n'abamwita Nyandigi.
muri Uganda no mu Rwanda bamwita Nyabingi. Abarasta bo muri Jamaica bakunze ubutwari bwe bamwita Nyambigiri. Ariko mu by'ukuri izina rye yiswe akivuka yari Nyabyinshi. Abarasta bo muri Jamaica bakaba baragize Nyabyinshi intwari yabo kandi atarigeze agera mu gihugu cyabo. Mutese abarasta bamugize intwari kubera iki? Nyabyinshi amaze kugera Indurwa yaje kumenya amateka ye, amenya ko se ari ugomba kwima ingoma y'u Rwanda, amenya ukuntu sekuru yishwe na Nsibura Nyebunga, arahira kuzafasha ise gutaha mu Rwanda ngo intambara yarwanye abohora amajyaruguru y'u Rwanda yabereye icyitegererezo cyafashije Abanyafurika benshi kwibohora. Abarasta bakavuga ko Abanyayetiyopiya barwanyije Abongereza bakabatsinda mu izina rya Nyabyinshi. Bakanakomeza bavuga ko umwamikazi witwaga Matamba muri Angola yatsinze Abanyaportugali mu izina rya Nyabyinshi, ngo ndetse n'umugandekazi witwa Muhumuza nawe yarwanyije Abongereza mu izina rya Nyabyinshi. Aba Abanyafurika bose bari banumvise ubutwari bwa Nyabyinshi bamufataho urugero. Mutese ubutwari bwe ni ubuhe? Reka tugaruke inyuma gato turebe iby'urupfu rwa sekuru Nyabyinshi. Sekuru Nyabyinshi ari we se wa Ruganzu wa kabiri Ndori, yari Ndahiro wa kabiri Cyamatare. Umwami Ndahiro wa kabiri Cyamatare yari afite abavandimwe benshi barimo uwitwa Juru, bakabamo uwitwa Bamara, bakabamo Bwimba ndetse na Mutezi. Aba uko ari bane barwanyaga umwami Ndahiro wa kabiri Cyamatare. Uretse ko yaranafite abandi bavandimwe bamukundaga, abo bakaba ari Binama, Gahu na Karanganwa. Ubwo babandi bane bangaga umwami Ndahiro wa kabiri Cyamatare bamurusha imbaraga, bagira Juru umwami. U Rwanda rucikamo ibice bibiri, kimwe cy'uburengerazuba bwa Nyabarongo kigumba ku mwami Ndahiro wa kabiri Cyamatare, naho igice cy'uburasirazuba bwa Nyabarongo kiyoborwa na Juru. Ni muri ibyo bihe uwitwa Bamara yashatse kwica Ndori akiri umwana muto. Nibwo umwami Ndahiro wa kabiri Cyamatare yamwoheje kubundira kwa Nyirasenge Nyabunyana i Karagwe. Amaze kohereza Ndori i Karagwe yaratanze, arwanywa n'ingabo za Nsibura Nyebunga zifatanyije n'abavandimwe b'umwami Ndahiro wa kabiri Cyamatare. Uretse ko hari inkuru ivuga ko atishwe n'izo ngabo, ahubwo zasanze yamaze kwiyahura. Nibwo ingabo za Nsibura zifatanyije n'iz'abavandimwe b'umwami Ndahiro wa kabiri Cyamatare bane zafashe nyina wa Ndori n'abajabi babicira ahantu hazwi nko ku rubi rw'Inyundo, bahita ku miko y'abakobwa kubera hiciwe umugabekazi n'abajabi. Nyuma y'urupfu rwa Ndahiro wa kabiri Cyamatare, u Rwanda rwahise rucikamo ibice, buri gice kikagira umwami wacyo. Uburasirazuba bwa Nyabarongo bufatwa na Juru, uretse ko nawe yaje gupfa asimburwa na Bamara. Bamara nawe yaje gupfa asimburwa n'umuhungu we Byinshi. Ikindi gice kinini cya Gikongoro kijya mu maboko ya Nyagakecuru wari utuye mu bisi bya Huye, aho uyu munsi tuzi nk'Ibutare cyangwa Huye hari harafashwe n'uwitwa Makwaza, naho Ruhengeri cyangwa Musanze ikaba yarategekwaga n'umuhungu wa Nzira bitaga Nzira wa kabiri, naho aho tuzi nka Gisenyi cyangwa Rubavu yari yarafashwe n'ingabo za Kibibi. Naho Ndorwa na Mpororo bitategekwaga n'u Rwanda byafashije Nyabyinshi n'ingabo ze kugarura ingoma ya sekuru Ndahiro wa kabiri Cyamatare. Ntimutangare nimwumva ko hari Bansibura babiri. Nsibura Nyebunga ni we wishe umwami Ndahiro wa kabiri Cyamatare, ariko hari undi Nsibura wari umuhungu w'umwami Ndahiro wa kabiri Cyamatare. Bivugwa ko umwami Ndahiro wa kabiri Cyamatare yari afite umuja w'umushikazi. Noneho abahanuzi bahanurira umwami Ndahiro wa kabiri Cyamatare ko nabyarana n'uyu mushikazi umuhungu azamubyaraho azamurwanirira. Umwami Ndahiro yemeye atera uwo mushikazi inda, ariyo yaje kuvukamo Nsibura. Ariko abo bahanuzi basaba umwami Ndahiro wa kabiri Cyamatare ko umwana namara kuvuka azafata urureri rwe akarujyana ku nkengero z'umupaka wa Karagwe n'u Rwanda. Bamubwira ko aho bazahamba urureri rwe akiri umwana hazamera igiti cy'umuvumu. Kugwa kw'icyo giti bizaba ikimenyetso cyo kugaruka mu Rwanda kwa Ndori. Umwami Ndahiro wa kabiri Cyamatare
amaze gutanga Nsibura na nyina nabo bigiri ubunyabungu. Nsibura mwene Ndahiro Cyamatare na Nyabyinshi nibo batangije urugamba rwo kurwanya abigaruriye u Rwanda rw'umwami Ndahiro wa kabiri Cyamatare. Babitangira Ndori akiri I Karagwe. Reka tubanze tubabwire uko Nsibura wa Ndahiro Cyamatare yafashije kubohora u Rwanda. Turaza kugaruka ku ruhare rwa Nyabyinshi nyuma. Nyina Nsibura mwene Ndahiro wa kabiri amaze kumubwira amateka ye nuko ise yapfuye n'amakuru yo muri umuntu nawe Ndori uri I Karagwe, Nsibura mwene Ndahiro yahise afata icyemezo cyo guhorera ise. Ubwo Ndori yari akiri I Karagwe na Nyabyinshi akiri Ndorwa. Nsibura mwene Ndahiro yashinze umutwe w'ingabo maze yinjira mu Rwanda. Bivugwa ko Nsibura mwene Ndahiro yinjiriye igikongoro hategekwaga na Nyagakecuru ngo ingabo yahasanze yarazirwanije arazitsinda. Nsibura mwene Ndahiro akomeza urugendo agera I Gitarama. Nta zindi ngabo yahuye nazo. Ageze ku Kamonyi ahashinga ibirindiro yibaza ukuntu azahangana n'ingabo za Byinshi mwene Bamara. Amateka yacu ntatubwira niba Nsibura mwene Ndahiro yararwanye n'ingabo za Byinshi. Icyo atubwira ni uko Nsibura mwene Ndahiro yaje kujya mu Bugesera. Agezeyo n'ingabo ze ngo bari bashonje maze bajya guhiga. Bavuye guhiga, Nsibura mwene Ndahiro aca aho bahambye urureri rwe ubwo yavukaga ngo hari umuvumu munini. Nsibura mwene Ndahiro ngo yakandagiye ihwa rinini bwaraho bahambye urureri rwe aravirirana cyane. Ingabo ze zigerageza kumuvura biba iby'ubusa, ntiyashobora kurokoka apfa yishwe na ryaho. Ubwo amaze gupfa na cya giti cy'umuvumu ngo cyaraguye, cya kimenyetso cy'uko Ndori agiye gutaha kiba kirasuhuye. Ubwo Nsibura mwene Ndahiro yashyinguwe aho. Naho haje kumera igiti cy'umuvumu cyitwaga Ikimana cya Nsibura. Mbere y'uko abazungu baza mu Rwanda, icyo Kimana cya Nsibura cyari gikiriho. Mbere y'uko Ndori atahuka mu Rwanda, Nyabyinshi yari yamaze kubohora amajyaruguru y'u Rwanda. Bivugwa ko yavuye I Ndorwa n'ingabo ze aca ibyumba nta kibazo, kuko bigaragara ko abanyabyumba bari bamuzi banamukunda. Afata inzira ya Ruhengeri aho yarwanye n'ingabo za Nzira wa kabiri akazitsinda. Akomeza iya Gisenyi aho yarwanye n'ingabo za Kibibi nazo akazitsinda. Nguko uko guterekera Nyabingi byakwiriye mu majyaruguru y'u Rwanda. Bamwubahira ubutwari bwe n'abayoboke be bitwaga abagirwa babaga mu majyaruguru y'u Rwanda. Na n'ubu mu majyaruguru y'u Rwanda hari ahakigaragara ibimenyetso biranga imibereho ya Nyabyinshi. Ahazwi cyane agaragara ibiranga imibereho ya Byinshi ni muri Butaro mu karere ka Burera. Ubu mu Burera hari ikigo cyitwa Burera Youth Community, kikaba gikora n'ubukerarugendo bushingiye ku mateka ya Nyabyinshi. Cyitwa The Roots of Nyabingi Heritage Center. Ntitwasoza iki kiganiro tudashimiye abagize igitekerezo cyo gushinga icyo kigo, kugira ngo amateka y'iyo ntwari ye kuzibagirana. Amateka yacu kuri Nyabyinshi ntatubwira uko yapfuye n'aho yapfiriye. Icyo twashoboye kumenya ni uko yapfuye akiri isugi. Mu kiganiro cyacu cy'ubutaha tuzabagezaho amateka Nyirarumaga, umugabekazi w'Ingoboka wa Ruganzu wa kabiri Ndori. Mugire ibihe byiza, mwari kumwe n'Amani ataha. Sobanukirwa n'amateka yacu, kuko utazi yava ntamenye yajya.